yadi bakunze kwita Evra yarekuraga ishoti rikomeye maze Gorgota yose ikavuga imyato y'umunya Nigeria wa Boa Samson. Sunrise iyoboye umukino ityo ndetse byongeye guhira Sunrise ku minota 63 ubwo wanji pass yahaga Samson umupira uyu munya Nigeria we Nyagatare batangiye kwita gisubizo akongera guhindukiza umuzamu gahungu. Sunrise ibonye igitego cya kabiri. Icyakora ibyishimo by'abanyagatare byacubijwe na Mico Justice ku minota 69.